Ndongeye ndabasuje abakunzi ba filime nyarwanda ndetse n'abakunzi ba filime yacu muri rusange, mbaha ikaze mbabwira ngo mwese tubana hano kuri filime yacu yiswe urwobo rw'inzitane. Louise abwiwe na musaza we buri kimwe, ariko ibyo tubivuyeho tukagaruka ku mukobwa wacu Joria aniza umuntu hafi kuba yamwica. Joria burya mujye mumutinya, ni umurakarekazi, ni umurakare wibabariye utajya ugira imikino muri we indani. Nta kintu yabonye gishimishije, nta kintu yabonye nakubwira ko nyine cyamuteye kwishima, kuko we igihe cyose ahora atandukanye. Sinzi ikiba kibyihishe inyuma, kuko uyu mukobwa mbona atandukanye cyane. Gusa byo nakubwira ko wowe tubana umunsi ku wundi, wowe twabanye kuva filime igitangira kugeza kuri uyu munsi wa none, ndagira mbwire ngo ibintu byose wagiye ubona uyu munsi wa none niho tugiye kuba twabigarukaho byose tumenye iti ese wagwane, ese ni ibiki birimo kugenda bivugwa hano kuri filime yacu. Gusa byo mwabyiboneye ko yari yarakaye, ko nta mikino yari afite, kandi Louise nawe ibye birimo kugenda biba ibibi cyane. Na Jonathan mu cyaro nawe yakomeje gutera akavuyo ku babyeyi be, aho nyina yamubwiye ati ibaze umusore watinyuka gushaka gukubita umubyeyi we, urumva cyo kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Gusa byo mama w'abana w'impanga, nyina wa Joria ndetse na Juliet arimo kwibaza ni ese ni ibiki. Gusa byo guys, ndagira mubwire ngo wowe tubana umunsi ku wundi, wowe twabanye kuva filime igitangira kugeza kuri uyu munsi wa none, ndagira mubwire ngo ibintu byose tugenda tubona hano kuri filime yacu bitangiye kuba byagera kure cyane, aho nakubwira ko twagiye tubona byinshi bigiye bitandukanye, ariko kuri uyu munsi wa none ho biteye ubwoba cyane, biteye ubwoba cyane kuri rwa rwego rukomeye cyane, aho nakubwira ko twagiye tubona byinshi bigiye bitandukanye no kuri filime yacu, ariko kuri uyu munsi wa none nta bintu byo kwishima pe, kuko nk'uko mwagiye mubibona kenshi cyane, mwagiye mubona ko hano kuri filime yacu ibintu byagiye biba biteye ubwoba cyane, ibintu byagiye biba biteye ubwoba cyane, ibintu byagiye biba biteye ubwoba kuri rwa rwego rwo hejuru cyane, aho nakubwira ngo guys biteye ubwoba cyane, biteye ubwoba cyane kuri rwa rwego natabasha kuba nabikubwiramo, kuko nta bintu by'imikino kuri filime yacu. Ubu ngubu nakubwira ko ibintu byose byabaye ibindi ibintu byose byivanze, ibintu byagiye ku rundi rwego, byose hano kuri filime yacu. Nicyo kintu nabasha kuba nakubwira ko, kuko twagiye tubona byinshi bigiye bitandukanye, ariko from today ni ibibazo gusa hano kuri filime yacu. Nicyo kintu nakubwira ko ari ibibazo gusa. Uribaza ati ese ibyo bibazo biri kuri nde? Nakubwira ko kuri Louise, ndetse ni ku mpande nyinshi zigiye zitandukanye, si kuri Louise gusa, ni ku bantu benshi bagiye batandukanye hano kuri filime yacu bafite ibibazo bikomeye gusa kuko twagiye tubona ibintu byinshi bigiye bitandukanye hano kuri filime yacu. Ndagira ngo nkubwire ngo ibintu twagiye tubona byose kuri uyu munsi wa none bigiye kuba byashyirwaho akadomo. Ese guys, nkawe iyo ubonye wenda uyu mubyeyi wita mama w'abana akita mama w'abo bana, kandi twe turabizi neza ko atari mama we wabo, buriya yumva ameze ute iyo atangiye kubona ibyo byose bitangiye gushyirwaho akadomo, iyo atangiye kubona ibye bitangiye kuba byashyirwaho akadomo byose nakubwira ko burya ari ibintu bijya biducanga mu buzima bwacu, tukaba tubizi nk'ibintu
biri fanest, nyamara twabona uburyo ki dutangiye kutuzira tugahita twibaza ati ese ni iki nakoze, ese ni iki nakora ngo ibyo nangirije mbe nabigarura. Ariko hari ukuntu twifuza kuba twagira ibintu ngo tubigarure kandi byararenze ihaniro. Nicyo kintu kijya kitwica muri twe, tuba twumva dushaka gukemura ibintu twarangije, tuba dushaka gukemura ibintu twarangije kuba twangiriza cyane. Nicyo kintu kibi kitubamo, tukaba dushaka gukemura ibintu utabasha gukemura bitewe n'uburyo ki igihe cyakurenganye. Nicyo kintu nakubwira cyo, kuko muri ubuzima bwacu tubona byinshi bigiye bitandukanye, tugenda tubona abantu benshi bagenda bababara cyane, ariko nakubwira ko ibintu byose ugenda ubona mu buzima bwawe aricyo kintu cya mbere wigeze ubona kibi cyane. Kubona nk'umuntu arimo kubabara aca mu gahinda kenshi cyane ku bijyanye n'umuryango we, kandi umuryango we yakagombye kuba afite uburyo ki yawurindamo, ariko ugasanga bitangiye kuba byamubana ikibazo gikomeye cyane, ugasanga bitangiye kuba byaba ikibazo gikomeye.